yes, ushobora kuba ufite abayuza benshi cyangwa se abayuza ndi kuvuga abafite ba admin, ba subscriber, ba editor, ba contributor abantu nk'abo, nabo urashaka kubagabanya, uburyo wabikora uraza kuri users ureba bufite bahite babakwereka bose icyo uzakora. Uzaza ugere ku delete, amaze kukwereka profile yawe ugere ku delete be byarangiye. Yeah, ubwira ngo delete users have a specified to detection ID demo. Ubwira ati se byose na content ze zose uzisibe. That should be done with the content owner by this user. Attribute all content to you. To you, I'm going to give you a admin. Admin, select option as required and click on confirm deletion. Your user will be deleted. Yeah. Sipi ya gata natu kukira ngo nifutumu niku mjopo kwa deleting a user la users kukura kuza where you can select the user to delete with the course and click on the link from the group ya kukuna kukundi kusawa ujendo wa expert muri mjopo ujendo kukura ini.